Muraho neza nagarutse ni Munezero Claude, nje kubereka software nanone bwa kabiri kuko bwa mbere nari nayiberetse, nje bwa kabiri nje kubereka update nshyashya ya 2017. Mvuze ko gato y'ibijyanye n'iyi software navuga ko njye narasuzumye nsanga hari abantu baba bashaka gukurikirana amaradiyo yo mu Rwanda, ugasanga birabatwara umwanya, ugasanga birimo birabajena bajya kuri internet muri za Google bashakamo radiyo flash, radiyo Rwanda, radiyo contact gutyo. nsanga kuko ni ibintu nyine bigoranye nyine. Nanjye byambayeho igihe kirekire kuko ntago nanjye mba mu Rwanda, nanjye nashakaga kumva radiyo zo mu Rwanda bikansaba kujya za Google nkashakisha kumva radiyo wenda Isango, bikansaba kujya Google, noneho nyuma nza gushakisha uburyo nshaka ukuntu navuga ese nta kuntu umuntu yazishira ahantu hamwe umuntu akazajya azumva. Njye nabyitekerejeho ndabitekerezaho, majije kubibona yuko bishoboka, nibwo narebye ukuntu nakora software muri nakoresheje VB noneho izo radiyo zose byabaye ngombwa ko nzishyira muri application imwe, software imwe. Maze kuzishyira muri software imwe byarakunze, mbona nta kibazo, hita mvuga ati noneho ntago ari njye njyenyine, burya n'abandi byabagirira akamaro kuko hari n'abazaga bareba aho ndi kumvira amaradiyo bakansaba iyo software nyine. Narazibahaga bakambwira ni sawa, numva ni byiza. Ubwo rero nahise mfata icyemezo ndavuga ati burya nakora indi software noneho iri update neza, ku buryo umuntu yazajya agenda updatinga buhoro buhoro. Ushobora kongeramo radiyo yawe uko ushaka kuko ubu ngubu dufiteho radiyo zigera muri 20 zingahe, ziravangavanziye muri Tanzania, mu Buganda, Zambia, muri Amerika, UK, Jamaica, zigiye zitandukanye, ziravangavanze. Ariko kuko nayikoze bitewe purpose yanjye byari abanyarwanda, kugira bajye babona ukuntu bumva ibibera mu Rwanda, bakurikirane neza nyine amakuru ajyanye no mu Rwanda neza, kuko hari igihe umuntu aba akumbuye indirimbo zo mu muco wacu, ugasanga nyine ni ibintu nyine natwe byadufasha nyine, ukumva urahakumbuye, ugakumbura umuco wanyu, ukumbura indirimbo zanyu gutyo. Yanashizemo iz'inyarwanda nyinshi, njyewe narazishakiye nzishiramo. Izo nashoboye kubona nizo nashizemo, harimo izigera mu 8 ahari, ntabwo ndi kwibuka, ariko ni nyinshi zirimo. Hari indi radiyo wumva yuko yakagombye kuba iri kuri iyo liste y'ukunda, hari uburyo buhari ndaza kububereka. Nimba na nyiri radiyo, wenda nyiri iyo radiyo afite iyo radiyo agashaka ko ijya kuri iyo liste, nabyo ndi kumva hari uburyo nabwo. Ibyo byose gushiraho radiyo ni ubuntu, nta mafaranga bisaba. Noneho reka mbereke iyo software ukuntu ikora. Ndabereka ukuntu wakongeramo radiyo, ndakwereka ukuntu ushobora gukora contact natwe, nanjye wenda hari igitekerezo wumva yuko wangezaho. Turaza kureba. Reka turebe ukuntu reka dutangire. Muno nomwo nayikoreye,
dore urebe iyi ni design yayo, ni design zayo nakoze y'iya nyuma. Ntago ndajya muri coding, ntago ndabereka coding kuko harimo information zanjye kandi nta kuntu nazihidinga, so muranyihanganira ndabereka gusa intuza interface yayo gusa. So ni iyi, okay, ni gutya nayikoze, nta bindi bintu biri inyuma, ni gutya imeze gusa. So reka turebe ukuntu imeze. Ni ntuza fayiro yayo ya ntuza. Okay, twagiye. So agreement ya license yayo kuko ifite na license nayo. Azugategereza akanya gatoya. So ikindi nakongeraho, iyi software ntigutera ubwoba ngo ese ijonjora mashini, ijya muri mashini irimo 32 bit cyangwa 64 bit. Kandi nanone ku bijyanye na connection, iyo uri guplayinga radio ikoresha connection nkeya, ntabwo ikoresha connection nyinshi. Nanone ku bijyanye n'amaradiyo, wenda sometime hari igihe radio iba iri kuri liste, wenda ugasanga link yavuyeho cyangwa ugasanga bahinduye link. Iyo hashize ibyumweru 2 mbese itagifunguka, tuhita tuyivana kuri list. Ubwo rero nimba hari radio yawe yo wumva warashize kuri list, ukabidusaba tukagiye gushira kuri list, so please, nimba bahinduye link yayo yabitumenyeshe kugira natwe twapdating iyo link yabo. So nukujya kuri contactors ukatubwira ko bahinduye link, ukatwohereza link nshyashya tukayikwapudetingira, ugakomeza ukaryoherwa n'umuziki wawe. Okay, so ibijyanye na link wenda kuri radio nta kibazo. Ku bijyanye no guplayinga izo radio, wenda so speed ya radio ukuntu ibimeze, bya guplayinga kuyiconnecta nyine utegereza hagati y'amasegonda 10 n'amasegonda 30. Utegereza akanya gatoya ihita ifunguka, ntugire ikibazo. Ni software itazaguteza ikintu cyari cyo cyose cy'ikibazo, nta kibazo ifite cyayo 100%, uzagera impungenge. So ndabona kare ibyo ikiri gushiramo, ndabona ubu noneho ubu tugiye gufungura software yacu. Okay, mbese urebye iya mbere nari nakoze niriho ubu biratandukanye, kuko ubu yanashinduye interface yayo, yarahindutse complete. Reka dutangire noneho mbereke ukuntu interface yayo n'ukuntu wayikoresha, wenda n'ukuntu ushaka ubufasha, aho wahera ubaza. Okay, so mbere na mbere ndahera kuri hano, iyi bare y'uri kureba aka gatext kari kugenda. Iyi ni live news. News niyo navuga yuko
iyo nshaka kwemforoma abantu bakesitaye aka ga software aho bari hose, aho bagafite hose, gapfa kuba gafunguye muri mashini yabo. Iyo nshaka kugira icyo mbamenyesha, naha nshiramo inkuru zanjye nkababwira icyo nshaka, noneho barangiza bakagira bakamenya, wenda urugero hari update nshyashya y'ibyo nakoze, nshaka kubabwira yuko yaje, ako kanya babirebera hano hejuru. Si ubona hano nyine ikintu cyo turi kukubwira uzamenye ko ari ukuri, kuko ni ibintu biba live. Mu kanya ndaza kubaha urugero rw'iyi ntuza, kuko noneho reka tujye kuri button ya share. Ushaka gusharinga iyi software, kuyisangiza inshuti zawe, wakanda share. Ni kuri Facebook. Reka tuhakande. So ikujyana kuri Facebook, ukabasha kuba washaringa iyi software nta kibazo. Yangiye yafungutse, uhita ujya muri Facebook ugasharinga iyi application yawe. Noneho reka mbereke iyi live. So nakoresheje iyi ni hosting iri free, nta mafaranga bakwaka, iri free. So njye niyo namanje gukoresha. Ubwo nawe uri kumva ushaka hostinga nka website yawe, ushaka hosting iri free, hatazagira umuntu ukubwira ko idahari, irahari. So please, timuzabe ba bad boy. Okay. Okay, noneho aha tugiye ku updating. So urebye, reba iyi text noneho iri gucaho, uraza kureba ni bimwe nyine, ndahinduraho gatoya, please check new update, gashira iyi version now. Okay. So ngiye guhinduraho hano gatoya, please check update, cyangwa update available now.
update. New update for to get more radio, okay, so ibi birahagije. Noneho tugire save gusa. So narangije gusevinga, noneho uze kureba hano okay, byarangiye yahindutse. So ntimuzave ku murongo gusa, mujye mukurikirana iyi live kuko irafasha, niho mwakura information z'ibijyanye, wenda hari information waduhaye dushaka kukumenyesha yuko twazakiriye, twakwandikira muri email, cyangwa hari information yihutirwa ku bijyanye na update ya application, wenda ushobora kuba utabizi yuko yaje, ni hano uzajya ubibwira, tuzajya tubikubwirira. So kugira wenda bitagira, hano turongeramo version yaje kugira ujye ubitandukanya. Version ya 2017. Okay, save. Okay, nta kintu tukibikeneye bene. Okay, noneho njye kubereka ikindi ku bijyanye na ushaka kongeramo radio yawe, uza hano add your radio, ugasiba bino, ukandikamo email yawe, confirm. Okay, noneho hano niho tugeze. Ushiramo izina ryawe, ugashiramo email yawe, ugashiramo radio izina ryayo, ugashiramo link y'iyo radio, ugashiramo igihugu ivugiramo, noneho ukatubwira ibijyanye n'iyo radio mu ncamake cyangwa mu ncamenshi, cyangwa ukatubwira mu byinshi. Okay, si form ntago ndabyuzuza, byane birebe. Okay, noneho ikindi kuri contactors, noneho ya contactors nayo ushiramo izina ryawe, email yawe, subject y'icyo ushaka kutumenyesha, ukandika hano message yawe. Okay, then ukohereza, nta kibazo. Noneho ku bijyanye na update byo biroroshye, weho gusa upfa kuba wabonye yuko bakubwiye ati checking update, bibaye byiza wazajya ucekinga nyuma y'ibyumweru 2, ugacekinga update, urebe yuko twongeyemo liste y'amaradiyo menshi. Nta kindi gusa urakirika uhita downloadinga, nta kindi, urategereza gatoya. Check update, downloading update, update, noneho ugategereza gatoya. Byangiye, update irahari. Okay, ntago turayi downloadinga, ntago ari ngombwa, ugafunga. Okay, noneho
ku bantu bafite impano yo gutanga, yo gushimira, ni byiza kuko Imana irabihembera nabyo, kandi pe Imana izabaho umugisha. Hano ni ikintu kimwe gusa ukora, gushimira. Ushaka kungurira nka kabyeri ikirahure kimwe ntago nacyanga, Imana yazakiguhera umugisha. Ushaka kunshimira biterwa n'ukuntu ushaka kunshimira, so nta kindi, gusa donation accepted. Ujya hano ugasiba ukandikamo email yawe gusa, wamara kwandikamo email yawe utegereza message iraza inbox yawe ijyanye na information zacu, kugira ngo ubone information ziri private nyine uzoherezaho kuri wenda hari icyo ushaka kunyoherereza, izo contact nizo tuguha. Noneho ni nabwo ubona email yanjye ku buryo rwanyandikira inbox. Noneho ushiramo email yawe, nta muntu uzabona email yawe, ni weho gusa. Warangiza ukohereza, mbese uba uri gusa naho uri gusaba information zacu, ni hariya nta handi. Noneho ibyo umaze kuzibona uratwandikira ukatubwira uburyo ushaka kudufasha, nta kindi. So noneho hano igisigaye tutesitinge radiyo. Ntabwo ndatesitinga radiyo zo muri UK n'izo muri Amerika, kuko iyo mbishize kuri YouTube bahita bakubwira copyright. Ndakora izo muri ntuza gusa, izo muri Afurika gusa. Flash nakubwiye kugira playing, biterwa n'ukuntu in the military operation you either capture or kill the enemy. Biterwa n'ukuntu imaze igihe muri mashini yawe. Iyi imaze ari ubwa mbere, akenshi itangira ntabwo uyisoma direct nyine, utegereza nyine amasegonda agera muri za 20-30, ariko nyine uko igenda imara muri mashini yawe igihe kirekire, imenyera kamera neza rwose, ukazajya ufungura radiyo neza. Kungu ngiye wiri kuhita ifunguka bitewe yuko nyine imazemo igihe nyine yandafungura, nta kibazo kitifunguka. Urabona harimo radiyo Rwanda, radiyo Mariya, radiyo Mariya, Isango Star, iyi niyo muri UK, iyi niyo twamwakira, kandi uko tumwakira n'amadovize arasigara n'igihugu kigatera imbere. Amadovize arasigara n'igihugu kigatera imbere. Amadovize ajya mu maboko y'abaturage. Damien, ngira ngo hari ufite icyo wongeraho nawe. Ukeneye kongeraho? radiyo Mariya, Isango, iyo mu Bwongereza, Tanzania, Jamaica, yo mu Buhinde, iyi niyo muri Congo, mu Buganda Galaxy FM, niyo muri US, ni Jamaica, UK, US, Radio Dis, KT Radio, ni nyinshi zirimo za RC Musanze, RC Rubavu, Radio Salus, ni nyinshi. Iyi ijya igufasha gukomeza gukurikirana ibijyanye no mu Rwanda, byaba ari byiza. Okay, sawa rero, ndumva mukomeze muryoherwe, murakoze cyane, Imana ibafashe. I think the target would have been capturing him, putting him to bring him to justice, definitely. Because the ICC is looking for him. I think that if you ask the generals who are in the tent organizing this operation, I think that was the share. But Tonto, as I'm looking at the news right now, I'm seeing the UPDF carrying all their luggages, actually withdrawing. Sacerdoti
kugira uruhare kuri icyo gitambo cyaducunguye. Umva isengesho ryacu. Rakoze na binyandiko zari zikuyemo icyitwa propagande miroir, bisobanuye ko byari ngombwa kwitirira abatutsi ibikorwa byabategurirwaga. Ni bumwe mu buryo hafi ya hose mu habaye jenoside bwabanje gukoreshwa mu kugaragaza nabi isura y'uwenda gukorerwa jenoside, bikitwa ko ahubwo ari we utegura jenoside. Ubu buryo bwanakoreshejwe mu guhembera ingengabitekerezo yo kwanga abatutsi ku buryo bukomeye, ndetse bwanatumye ingengabitekerezo ishinga imizi cyane ku buryo kugeza n'ubu hakiboneka abantu bavuga ko impamvu yo gukora jenoside byari uburyo bwo kwitabara. Ubu ni bumwe mu buhamya bwatanzwe n'uwakoze jenoside muri gereza ya Gikongoro. Uyu yavugaga ko bari barabwiwe yuko FPR ngo yari ifite gahunda yo gutsemba abahutu, ari nayo mpamvu ngo nabo bakoze jenoside mu rwego rwo kwitabara. Kugira ngo bagire umujinya, les Hutus n'ont pas eu la rage de tuer les Tutsis. Abahutu bari mu gihugu ntibapfuye kugira umujinya gusa, ahubwo n'abatutsi babibateye. FPR yamaze kuvuga ko le FPR disait FPR ngo yari imaze kuvuga ko bagomba kwica umuhutu ufite imyaka kuva kuri 3